uyu ni wa mwanya tubagezaho ibisobanuro by'inzozi bigiye bitandukanye. Njyewe ndi Aizo, umusobanuzi w'inzozi zanyu mu buryo bwimbitse kandi bwumvikana neza cyane, aho tubasobanurira inzozi zanyu kugira ngo musobanukirwe cyangwa se muzisobanukirwe neza cyane, mwimenye ndetse munemenye uko mwitwara mu buzima bwanyu bwa buri munsi. Uyu munsi tugiye kuba twagaruka ku nzozi zikunda kurotwa n'abantu benshi bagiye batandukanye. Ese uhise wibaza ngo ni izihe? Izo nzozi ni ukurota uri kwiga cyangwa se uri ku ishuri, mu yandi magambo cyangwa se kurota uri kwiyongera ubumenyi. Ese uhise wibaza icyo bisobanuye? Kuki bigaragara mu nzozi za benshi? Ibyo byose ndetse n'ibindi byose wibajije byose tugiye kuba twabirebera hamwe muri kino kiganiro kitari kirekire cyane. Ngiye kubigufashamo umenye icyo izi nzozi ziba zishatse kuba zavuga cyangwa se ubutumwa ziba zituzaniye mu buzima bwacu bwa buri munsi. Ukimara kumva inzozi tugiye kuba twavugaho, nimba uhise ufata icyemezo cyangwa se ufata umwanzuro wo kuba ugiye gukomezanya nanjye kugira ngo tube twacyumvira hamwe, icyo ugomba gukora ni kimwe cyonyine gusa: kora subscribe, share ndetse na comment kugira ngo tubashe kuba twajyana guhera ikiganiro gitangiye kugeza kigeze ku musozo. Ntabwo nza kuba natinda, reka dutangire tumenya icyo bishatse kuba byavuga. Ubundi iyo urose uri mu ishuri urimo kwiga wicaye ku ntebe cyangwa se uri mu kizamini, ibi byose bishobora gusobanura ibintu bikomeye cyane biba biri kubera mu mutima wawe. Ese wari ubizi? Hari byinshi dukunda gusuzugura ariko bifite icyo bitubwira. Inzozi ni kimwe muri byo. Reka dukomeze n'iyi nzozi yo kurota uri kwiga cyangwa se kurota uri ku ishuri, kugira ngo turusheho kuba twagenda tumenya ibisobanuro bitandukanye by'izi nzozi cyangwa se by'izi nzozi zo kurota uri ku ishuri cyangwa se uri kwiga. Tujya kwifashisha ingingo zigera kuri 6 tugenda tumenya imwe kuntu igisobanura. Turaza kugera ku ngingo ya nyuma umenya igisobanuro cya nyacyo cyo kurota uri kwiga cyangwa se uri ku ishuri. Ingingo ya mbere yitwa iterambere. Iyo urose uri kwiga mu nzozi bigaragaza ko uri mu rugendo rwo kwiyungura ubumenyi. Bishobora kandi kuba ari ubumenyi bw'ubuzima. Si ngombwa ko biba ari amashuri y'ukuri cyangwa se amashuri asanzwe. Bishobora gutuma wumva ko hari icyo wifuza kugeraho cyangwa se urimo kwitegura guhangana n'ikibazo gikomeye cyangwa se ikibazo runaka. Ingingo ya mbere ise iduha uburenganzira bwo kuba twajya ku ngingo ya kabiri. Iya kabiri iravuga ngo impungenge n'ibibazo. Tubisobanura ngo rero hari igihe turi mu ishuri ariko ntumenye icyo wigira cyangwa se wabuze aho abandi baherereye cyangwa se abandi bari. Akenshi izo nzozi ziba zerekana ko wumva uhangayitse cyangwa se ufite ikibazo kitari cyoroshye mu buzima bwawe uko byagenda kose. Wowe ukaba uhangayikishwa n'akazi, imibanire cyangwa se ibindi bibazo bituma wumva utari sawa cyane cyangwa se utameze neza cyane. Ubwo rero turakomeje ariko n'undi ingingo ya kabiri ise ikomeza kuba yaduha uburenganzira bwo kugenda tugana ku ngingo ya gatatu. Ariko mbere ko tugera ku ngingo ya gatatu ndongera mwibutse ngo ese waba wakanda subscribe, wakoze share ndetse na comment. Ubundi biba byiza cyane kabisa iyo ukoze share kabisa mu matsinda cyangwa se mu magurupe uba ugiye uherereyemo, kugira ngo nabo babashe kuba bagenda bamenya ibisobanuro bigiye bitandukanye by'inzozi hano kuri Getusha Live TV nk'ibisanzwe, nk'uko dukora ikiganiro kuwa mbere, kuwa gatatu ndetse no kuwa gatandatu nk'ibisanzwe. Reka tugende ku ngingo ya gatatu kabisa, nayo ivuga ngo kwipimisha n'ubuzima bukunze kutugerageza. Ngo ubundi gukora ikizamini mu nzozi, ibyo bivuga ko ubuzima bwawe buri kugerageza ubushobozi bwawe. Ibyo bigatuma utekereza uti ese ndashoboye, ahubwo se nzarokoka ibi bihe. Izo nzozi rero ni nk'ikirahure kigaragaza uko wifitiye icyizere cyangwa se uko wifitiye impungenge. Muri make nyine kiba kikwereka uburyo wowe wibona cyangwa se uburyo umeze muri wowe. Iyo ngingo ya gatatu nizere ko mwese mubashije kuba mwagenda muyumva neza cyane. Rero n'ubundi siduha amahirwe yo kuba twajya ku ngingo ya kane, nayo reka tujyeho tudatinze cyane, ngo kwibuka ibyahise. Ingingo ya kane yo kwibuka ibyahise, reka nayo tuyisobanure cyangwa se tuyivugeho nayo byinshi bigiye bitandukanye. Ngo hari n'abandi benshi cyane barota bari mu ishuri kandi bamaze igihe kirekire barangije. Izo nzozi zibasubiza ku byahise, cyane cyane mu bihe byari byuzuye amasomo, nk'intambara zo gukura cyangwa se n'inkomoko y'imyumvire bafite ubu. Icyo nicyo ingingo ya kane ishatse kuba yavuga. Reka dukomeze tujya ku ngingo ya gatanu, nayo tubashe kuba twagenda tuyivugaho byinshi bigiye bitandukanye.
umurongo w'umwuka cyangwa se ibitekerezo. Umurongo w'umwuka cyangwa se ibitekerezo. Mu buryo bwo kwiyumvamo ishuri mu nzozi rishobora kuba ishusho y'uko Imana cyangwa se ubuzima buri kugutoza. Hari igihe Imana ikwereka ko ushaka amahoro, gusenga biruseho cyangwa se gusenga birushijeho, cyangwa se kwiga gutekereza neza cyane kurushaho cyangwa se kurenza uko wabikoraga mbere. Ese iyi ngingo muyumvise neza ngo umurongo w'umwuka cyangwa se ibitekerezo, ngo mu buryo bwo kwiyumvamo ishuri mu nzozi rishobora kuba ishusho y'uko Imana cyangwa se ubuzima buri kugutoza. Ngo hari igihe Imana ikwereka ko ushaka amahoro, gusenga biruseho cyangwa se kwiga gutekereza neza cyane kurushaho cyangwa se kurenza uko wajyaga ubikora. Reka twihuta no ku ngingo ya 6, gukura ndetse no guhinduka. Inzozi nk'izi ni ikimenyetso cy'uko uri guhinduka, wenda mu myumvire cyangwa se mu marangamutima cyangwa se mu mibanire yawe n'abandi, cyangwa se nanone abo mubana. Hari n'igihe ubwonko bwawe buba bukubwira ngo komerezaho, uti uri mu nzira nziza cyane yo kuba wakora. Nkomeje kwizera nashidikanya ko wowe tugejeje cyangwa se tugeranye kuri ingingo ya 6 hari amakuru cyangwa se hari ubundi bumenyi ugiye umenya bujyanye no kurota inzozi zo kurota uri kwiga cyangwa se kurota uri ku ishuri. Urumva rero ni byiza cyane. Iyi ni Gato Challenge TV nk'ibisanzwe, komeza ukore subscribe, ariko nange ndi kugenda negera ngana ku musozo kabisa. Reka tugere hahandi mbahereza inama cyangwa se umuntu wese uba wadukurikiye aba akwiriye inama nziza cyane mu gihe arota izi nzozi. Ndagira inama buri wese urota izi nzozi, ntuzifate nk'ibisanzwe gusa, ahubwo iga kuzumva, wige kumenya icyo umutima wawe ukubwira. Jya wibaza uti ese hari ikintu nshaka kwiga? Wongere wibaza uti se hari ikibazo niteguye guhangana nacyo cyangwa se kuba nahura nacyo? N'ikindi kwibuka cyansigaye mu mutima, wowe bikunda kubaho ni wowe mbwira. Andika inzozi zawe, usaba Imana ubuyobozi, ubaze n'abandi, kandi uko urushaho kuzizirikana cyangwa se kuzirikana niko uzisobanukirwa neza cyane kurushaho. Aho ukundi nako ndi kugenda ngana ku musozo mbwira buri wese ngo nimba utarakanda subscribe, igihe cyo kuba wayikanda cyaba ari iki ngiki kabisa, ugakandaho. Kandi wabona wakunze video yacu cyangwa se ikiganiro cyacu ukaba wakanda like, then ugahita ugisharinga inshuti zawe ku magurupe ugiye urimo cyangwa se ku magurupe atandukanye ugiye ubarizwamo. Yabwo rero n'ubundi turano ku musozo, nkomeje kugenda nshimira buri mwese nyine tuba twatangira ikiganiro tukagirana ku musozo. Ni iby'agaciro gakomeye cyane kuko uba mufite henshi mugomba kuba mwajya, ariko iyo muri kumwe natwe turabikunda sana. Rero ni byiza kuba washaringa ibino biganiro byacu, kandi nimba warize kurota ino nzozi cyangwa se nawe ukaba utarayirota, byiza cyane ko rwose ugomba kuba wabidusangiza, ukajya hepfo muri comment ukatwandikira, tukazagufasha cyangwa se ukatubwira inzozi nawe wumva warose zikuri mu mutwe, tukaba twagusobanurira. Jewe ndi Aizo, umusobanuzi w'inzozi zanyu mu buryo bwimbitse kandi bwumvikana neza cyane. Ubwo rero Imana ikomeze kugenda ibarinda kandi bahereze umugisha utagabanije. Mwese umuntu wakanze subscribe, Imana amaherezo umugisha, kandi nawe turayikanda rwose ize kuba yawuboha, kubera ko isaha n'isaha nawe wayikanda, kuko ibiganiro byacu ni byiza cyane. Nifuriza buri wese kuba yagenda abimenya. Yes, rero reka durota. Hasta la vista, ndabakunda cyane.